Mbanje kubasuhuza nizere ko mumeze neza. So tujya kwiga icyongereza gikomeye, ariko reka mbanze mbigisha aka kantu uyu munsi kavuga ngo I am in, I am in, I am out. Yes. Hanyuma aya magambo abiri ari kuri tableau ni amagambo abiri ajya kumera kimwe ariko asobanura ibintu biri total different bitandukanye. Ijambo rivuga ngo I am in uvuze ngo mbirimo, urikoresha ryari rero? Umuntu najya kubwira umushinga runaka, ibintu nyine akakubwira uti ndashaka ko nawe bijyamo, iyo wumva nyine ari byiza nawe wabijyamo uramuga ngo I am in, ndimo. Iyo wumva utabijyamo uramuga ngo I am out, ntabwo mbirimo. Dufate nk'urugero, nk'umuntu arakubwira uti mu kwa gatanu ni May, ku ya mbere May 1st tuzasohoka nyine tuzajya ku Gisenyi. Mu kwa gatanu tuzajya ku Gisenyi, kakubwira uti nagiraga nawe ngo ushyiremo mu bazajyayo. So ushaka kumubwira ngo I am in, bivuze ngo mbirimo cyangwa ndimo, nawe ahita agushyiramo. Nyine n'ubundi buryo bwo kwemera utiriwe uvuga za yes, n'ubundi buryo bwo kwemera utavuze yes. Iyi ngiyi abantu benshi barayikoresha, ntabwo mbese ubusanga ikoreshwa cyane, which is not very good. Ntabwo ari itegeko kugira ngo buri igihe cyose uri kwemera ikintu runaka ujye uvuga ngo yes, no. Ujye uvuga ngo I am in, ndimo, niho wati ndabyemera, nta ribi. Ariko iyo uri guhakana sinkubona nubwo ujye uvuga no. Ushobora no kuvuga ngo I am out, simbirimo, ndi hanze y'ibyo bintu. I am out, simbirimo, agahita ashaka ukuntu apanga izindi gahunda ze. Mbese ni nk'igihe uzajya wumva umuntu aguha ibitekerezo by'ububwa, ujye umubwira ngo I am out, simbirimo. Niyo wumva aguha ibitekerezo byubaka, ujye umubwira ngo I am in, bivuze ngo ndimo. So uyu munsi tujya kwiga icyongereza gisa naho gikomeye. Utu tuntu mujye mutwandika tuba ari ingenzi cyane. Mbirimo, ahangaha ni ubwo nyine ntabwo mbirimo, ntabwo mbirimo. So tujye kwiga icyongereza gikomeye uyu munsi. Cana ku maso, ube maso atagira ijambo na rimwe rigucika. Cya cyongereza cy'abantu nyine babe expert tu. Yes. So umunsi tujya kwiga ku magambo abiri. Irya mbere ni ijambo rivuga ngo neither nor, ryitwa either or. Neither nor, either or. So aya magambo abiri ni amagambo ajya gusa akasobanura ibintu biri total different, ibintu bibiri bitandukanye. Aya magambo ateye gute rero? Iri jambo rya mbere neither nor ni ijambo twifashisha duhakana ibintu bibiri icyarimwe. Tugiye kuvuga ngo ntabwo nywa icyayi kandi nta n'ubwo nywa ikawa. Urumva ko turi guhakana yuko utanywa icyayi kandi at the same time turi no guhakana yuko utanywa n'ikawa. Tubivuga gute rero? Ntabwo uza uvuga ngo I don't drink tea and I don't nandi kubabwira ngo iyo tuhakana ko tutanywa icyayi n'ikawa, ntabwo tuvuga ngo I don't drink tea and I don't drink coffee. Ntabwo ari uko tubihakana. Uko urabona uvuze ibintu byinshi birambuye bishobora no gutuma ukora amakosa menshi mu rurimi rw'icyongereza, ahubwo ukoresha iriya jambo rivuga ngo neither nor, rihakana ibintu byose icyarimwe. Aho ushobora kuvuga ngo I drink neither tea or coffee. Yes, biba birangiye. Ahangaha ubuhakanye yuko ntabwo unywa icyayi. Reba ariko ko nanditse tea, ER ntabwo iriho. I drink neither tea nor coffee.
ntabwo nywa icyayi, nta nubwo nywa ikawa. Iyi nteruro nicyo kintu isobanuye. Bivuze iki? Iyo uri gukoresha iri jambo neither nor, uravuga ukoresha subject ariyo I, ishobora kuba I, you bitewe n'ushaka kuvugaho, she, I mean he, she, it cyangwa we bitewe n'ushaka kuvugaho, ugahita ukurikizaho verb ijyanye n'igikorwa ushaka kuvuga, niba ari ukunywa, niba ari ugutwara, niba ari uguteka, byose mbese iyo verb imaze gukurikiraho hahita hakurikiraho ijambo neither, ugahita ushyiramo, ugahita ukurikizaho ikintu cya mbere guhakana, ugahita ushyiraho nor, ugahita ushyiraho ikintu cya kabiri uhakana. Ubwo ni nkaho imeze gutya, ikintu cya mbere guhakana, icya kabiri uhakana. Yego. Nk'umuntu uvuga ngo sindya, ntabwo ndya ibishyimbo n'imyumbati, ashobora kubivuga gute? Reka turebe uri kuvuga ngo ntabwo ndya ibishyimbo n'imyumbati, wabivuga gute? Reka tureke gukoresha I, reka dukoreshe undi muntu uvuga wowe, duhindure subject. Turavuga ngo you eat. Turavuga wowe, tujya kuvuga ngo wowe ntabwo urya imyumbati, nta nubwo urya ibishyimbo. Turaza kuvuga you ivuga wowe, kurya, dushyiraho ya neither yacu, neither, you eat neither beans, ibishyimbo, ntabwo urya ibishyimbo, nor cassava, nta nubwo urya imyumbati. Yes, ntabwo urya ibishyimbo, nta nubwo wowe ntabwo urya ibishyimbo, nta nubwo urya imyumbati, nor. Iyi ni rangufi. So bivuze iki? Beans ni ibishyimbo, cassava ni imyumbati. Ubu turavuze ngo uyu muntu ntabwo arya ibishyimbo, nta nubwo arya imyumbati. Yego, ni uburyo wabikoreshamo. Noneho ikindi nashaka kubabwira, iri rivuga either or, ni imbusane y'iri ngiri. Mujya mubyita contraire mu Gifaransa, ni imbusane. Imbusane ni ukuvuga ngo iri ngiri ryo turikoresha twemeza ibintu bibiri dushobora kuba twafata. So reka nkwereke, tujya kuvuga ngo njyewe ndya imyumbati n'ibishyimbo, ibi bintu uyu muntu atarya njye kuvuga ko byose mbirya. So ndavuga ngo I, mpita mvuga verb to eat ijyanye no kurya, I eat either beans or cassava. Ubwo uzi ukuntu mbavuze ngo yewe yaba ibishyimbo yaba n'imyumbati njye byose ndabirya bisanzwe. Ibishyimbo n'imyumbati njye ndabirya, yaba ibishyimbo cyangwa imyumbati ndabirya, kandi n'ubu ati njye nta n'ikibazo bintera. So bivuze iki rero? Bivuze yuko iyo ushaka guhakana ibintu bibiri at the same time, ku gihe runaka, at a certain point, ukoresha neither nor. Iyo ushaka kwemeza ibintu bibiri ukoresha either or bisanzwe. So ngiye kuvuga ngo sorry gato. So ngiye kuvuga ngo mvuga icyongereza n'ikinyarwanda. Yego, mvuga icyongereza n'ikinyarwanda, nyine izo ndimi zose ndazivuga. Mvuga icyongereza n'ikinyarwanda. Ubwo ndavuga I, njye nivuge nkurikize verb ivuga kuvuga, I speak either English or Kinyarwanda. I speak either English or Kinyarwanda. Bivuze ngo mvuga icyongereza yewe n'ikinyarwanda, Kinyarwanda. I speak either English or Kinyarwanda. Noneho ngiye guhakana, mvuge ngo ntabwo mvuga Spanish na French, ntabwo mvuga Icyesipanyolo n'Igifaransa. Ubwo navuga ngo I speak neither Spanish nor French. Nuko nguko nabivuga. Ubwo namvuze ngo ntabwo mvuga Icyesipanyolo, nta nubwo mvuga Igifaransa. So
mukomeze kudushyigikira mukora subscribe. We love you so much.